Ubumwe umunsi turi ku cyumweru tariki 27 z'ukwezi kwa cumi umwaka 2024. Tukaba twinjiye muri studio za Ubumwe nk'uko bisanzwe tujya mu karere k'ibiyaga bigari, aho tugiye gushyita rwose tujya mu karere k'imirwano mu burasirazuba bwa Congo, aho intambara z'ubwiyahuzi zikomeje gukomezamo. Aho RDF M23 bari mu ntambara z'ubwiyahuzi, cyane cyane ko bafunguye indi front cyangwa mu kugerageza gufungura front ya Walikale. Nyuma y'ibyumwe bigera kuri bitatu barimo baragerageza kuza kwataka cyangwa kutera hano muri Sake, ariko bikaba byabananiye kubera ko bagiye basanga urukuta rukomeye rwa FARDC n'abafatanyabikorwa, hiyongeraho n'abazalendo. Ibi bikaba ari ibintu twakomeje kugenda tureba no muri Masisi, kuko muri Zakeza Mushari Mukoto za Kemba twabona ko ibintu bikomeye cyane. Akaba ari intambara zikomeye kugenda zihitana abana benshi cyane mu gisirikare cya RDF. 23 benshi, ntitubona ngo ni benshi, mwumve ko ari benshi, kuko mu Rwanda imiborogo n'amarira ari byinshi cyane turimo kugenda tubireba. Ariko cyane cyane mwino ntambara imaze icyumweru imirimo ibera ahantu bita Walikale hariya, ubwo RDF 23 bateraga hariya Karembe, noneho bakahafata FARDC n'abazalendo bakabavanamo. None hakongera kugaruka no imbaraga zikomeye, nanone RDF yaramforoshije bakongera kayisubiza, ariko intambara kaba zikiri uwo zaranturi yaho ngaho. Abantu bakomeye kugenda bari imibare nuko mu mirambo yagiye ibarwa na MONUSCO bemeza ko babonye imirambo mwini iki cyumweru gishize ya RDF M23 igera hafi kuri 560. Aho ngabo nabo babonye bapfiriye ku kiwanja, ariko babandi bakomereka cyangwa imirambo baba bateruye bagatwara hari abatagaragara. Ariko bakomeje kugaragara cyane urebye mu mitima y'Abanyarwanda, cyane cyane mu damu babare aba ofisiye ba cyane cyane barya basuriye tuna baretona n'abakapiteni. Hakomejemo kugaragaramo amarira menshi cyane, kwihangana bikanga kugeza nubwo barimo no kugenda banabishyira no ku social media mu buryo umwe cyangwa ubundi. Bigaragara ko mu byo kuri igihugu cyacu turimo kugenda dupfusha urubyiruko, aho twibaza tuti intambara za Paul Kagame zigamije iki. Kuri ya tumwe muzi tubabwira uko intambara zimwe zitegurwa, ama kuvuga bati se bako faci yatubwiye ko yaguze ibitwaro bikomeye, amadege akomeye, birimo biragenda gute ko Kagame namara gufata Walikale azabonye porte d'entrée kuzamuka Kisangani cyangwa no kuba yamanuka akajya muri za side hari azabuvira. Ibi byose ariko Banyarwanda n'Abanyarwanda kandi turimo kubabwira, turimo tureba kuri front eshatu Kagame yari afite. Ari Nyiragongo iriya yarayitinya cyane, kuko muenzerereri ya kubitwa asubizwa hariya ku Gisenyi za Rwerere Mutura yarayitinya, ubona ko yagerageje inshuro nyinshi cyane, ariko bazalendo n'abarundi ndetse na FARDC bahari bakababera ibamba. Iriya ntabwo bakunda kwikoresha cyane. Indi axe bari bafite ni ya Rucuro, ari nayo yatumye berekeza hariya za Kanyabayonga. Kanyabayonga muzi ikiguzi cyayo, abana b'Abanyarwanda bahashiriye ni benshi cyane, barimo bagerageza kugira ngo bagende bajye muri za Rubero. Hari naho haguye abana benshi cyane b'imiryango nk'Abanyarwanda tubiziranyeho, ko buriya ntihazagira ukubeshya. Igihugu cy'u Rwanda gitoya cyane, iyo umuturanyi yagize ibyago the whole village cyangwa agace cyangwa village utuyeho bamenya ko babuze umuntu. Ibi kuba byo tugenda tubona ko mu by'ukuri z'intambara zirimo kugenda zitwara abana b'Abanyarwanda. Haba kuri axe ya Rucuro tugenda tuzibona hari zitanavugwa, haba kuri axe ya Rubero naho birakomejemo ntibabivugwa. Ariko uyu munsi wa none iki cyumweru gishize kikaba ari injyana muntu kuri RDF M23 hari ya muri Walikale, aho mu by'ukuri bari ya bazalendo bapatriote ba CMC bakomeje kugenda baha akazi gakomeye ingabo za RDF M23, aho turimo tubona ko umuntu bita chef d'état major Mbaraka
ingabo ze zirimo zihabwa isomo rikomeye cyangwa akazi gakomeye mu gisirikare babyita akazi byo ntabangara ririmo ariko ikigaragara ni uko turimo tubona ko umuntu bita Paul Kagame na RDF wakomeje kwiyongera ku butaka bwa Congo ngo objectifu bashaka gufata WALIKALE iriya WALIKALE bamo zahabu nyinshi cyane iriya WALIKALE irimo n'ikibuga cy'indege cya Pinga barimo baragishaka kuko kubona ko hari azaruye amabuye yaho barimo kuwacukura bimo kubagora kuyageza kuyakwiva kuwa kwiva kiba bajyana mu Rwanda noneho wanyuze mu Bugande bakaba rimwe na rimwe batayabona bakaba barimo bashakisha uburyo bafata ikibuga cy'indege kiri muri kera gace kaza WALIKALE cyapinga noneho bakaba bazajya bapakira amabuye bahacukuye mu ndege ibyo byose n'umubwira ko buri munsi mbabwira ko izi ntambara muno za Paul Kagame nubwo muzibona azinjiramo n'abayiperialiste bihishe mu ikote ry'abatutsi muri Congo ariko twe twisobanuye turabizi neza ko Paul Kagame afata abana b'abanyarwanda akabagira abamerisoneri cyangwa abacakara ba imperialiste kugira ngo bakomeze kwivomera ubuhinzi bwa Congo abaryo nk'umpamvu mubwira ngo nuta Paul Kagame yahindutse tipo mu kinyejana cya 2021 aho afata abana akabashukisha ayo mapeti akabashukisha iyo myenda ya itekisirwa babadoderaho noneho akabice ko ari ibitangaza ngo bagiye kurinda umutekano w'u Rwanda ariko no umutekano wa imperialiste ni imifuka n'inganda za wa imperialiste nkuko mubibona muri Congo muri Kadodrigado mwabizi mwese ko myaka 2017 yashize Kagame yumvisha ukuntu abafaransa ari abajenoside bateguye jenoside bakacya mu bikorwa abizi neza kandi ko byagenzura kuzi ko yabagizemo uruhare ariko bikaba byarangije kurangira ari urimo kurya mu gitanda kimwe na Macron arimo kurinda inyungu z'abafaransa muhariye totari muri Cadeau de Rigado tubizi neza ko abaturage muri Cadeau de Rigado icyo basaba ari uko gaze ihacukurwa yakora ibikorwa bafasha kwiteza imbere bakubaka ibikorwa by'iterambere imihanda amashuri amavuriro ibintu nk'ibyo ngibyo ariko Kagame akaba ari tipo ujya gufasha abafaransa muri Cadeau de Rigado kugira ngo iyo gaze bakomeze kwitwarira ubusa kubera ko tubizi neza ko bagenda bagahereza gusa abapolitisi bamwe bamwe bahariya imaputo ubundi abafaransa bagatwara gaze ugiye no kubaza guverinoma uti gaze ucukurwa muri Cadeau de Rigado ni metro kibe zingahe ntabyo bakubwira ati umuntu bita Paul Kagame akaba aragiye kubarindira ibyo bigega buryo biraborohera ko Paul Kagame yabirinda kurusha ko barindisha aba Mozambique kubera ko abo muri Mozambique basohora n'amakuru israeli tuguma tugenda tubona tubona ko mu by'ukuri ingabo z'u Rwanda zahindutse ingabo z'abacancuro aho zisigaye zikoreshwa n'aba imperialiste mu nyungu zabo ibyo twabibonye muri Central Africa ibyo twabibonye muri Cadeau de Rigado muri Congo naho nuko iyi ntambara irimo mureba mutagira ngo bababeshya ngo ari impunzi mu mijana ngo biri muri mu Rwanda muri Congo hari 1,000,000 by'abanyarwanda iki se bidataha Uganda baruzuye ahantu hose baruzuye u Rwanda rufite impunzi zirenga 5,600,000 bamwe baratuye baratuje ariko ba imperialiste bafatanyije na Kagame ziriya nkambi za Kiziba na Gicumbi nizo bubakiraho izi narrative izi ntambara zo muri Congo aho ba imperialiste aba bose izi company corporation companies ziba zikoresha iyo narrative y'amoko kugira ngo bagere ku nyungu e politique économique mu bita Paul Kagame nk'umukomisiyoneri spéciale we aba yari akavuga ati mfite abanyarwanda n'ibifu bagane abajenerali barimo bose n'abakize mu maraso ibyo mbatumye baragenda bakabikora abandi bose bo mbabwira yuko bagomba kujya kuzirwana kugira ngo bacunge umutekano ati icyo birengagiza ni uko uvumukomerekeyo cyangwa uguyeyo ntacyo bapibuka abo ba imperialiste Kagame we aba yayavanyemo agaheza cyomura akazi akayifuni akagura inzu za 15,000,000 bara bose ni abakire cyane abana b'abajenerali barimo baragura amazu kashi barajya mu Bufaransa bagura inzu 2,500,000 by'amayero baraza muri Canada bakagura amazu 2,300,000 turabona muri Amerika za Los Angeles za hose turabona abana mu bisubizo bose abana b'abajenerali bose tugenda turabona abana bose bategetse tugenda tubona barimo baraza bagura amazu muri za Canada hose ni ibintu byivugira kuko FBI na CIA hari benshi cyane muri bariya bamwe mu bategetsi bo mu Rwanda irimo kugenda ikora iperereza cyane cyane itangiriye muri Amerika kubera ko babonaga ko hari money laundered hari uburyo bwo kujya guhisha amafaranga kwabo mu gatsiko ntimubone abanyarwanda bakeneye umutekereze ko nta mafaranga ahari amafaranga arahari kuko iyo bagiye gucukura izo zabo zose ni iki mugihe amaze kuzigurisha ahereza aba imperialiste bampatse ibihugu biwe ariko asaga gusa nabahereza inshuti ze nabo ubwe ubundi bakajya kuhahisha mu
nubyo bita money laundering n'ukuza kugura amazu kugira gute tuba tuzi nabo bakorana turabazi ibintu biki byose cyane cyane bo muri America murabindusha FBI na CIA bakurikirana uyikitwe mutungo wabare abantu mu gatsiko kandi iyo bavuze FBI na CIA automatically manari RCMP nayo ibirimo barakorana turabizi neza mu gatsiko barabizi bamwe mu badiplomate bamaze iminsi basubizwa mu Rwanda cyangwa wa mu RCMP wakoreraga Kigali nawe wagejejweho wakujejweho intoki akaba ari mu tabera ubu ngubu ibyose nimo tugenda tureba tukabona ko bizagira ingaruka kandi abantu bose bari mu business y'amaraso aho tuvuga ko muri Congo hamaze kupfa miliyoni 12 z'abaturage zizabazwa bita Paul Kagame n'abafatanyabikorwa biwe n'izi ntambara kandi igitangaje aba imperialist banyamerika bongereza nta n'umwe uzaza mu rubanza twarabibonye muntu bita Saddam Hussein banamukoresheje muri Irani akubica ibihumbi n'iki byose ariko umunsi wo kwishyura bamubajije wenyine baramwirasiye mwabonye aho bita mwabonye hariya muri Iraq muri kapitali uburyo baharashe ariko bamukoreshaga mu mbuto niko byagenze umuntu yakoreshejwe mu ntambara zo muri Angola bafata savimbi n'iki byose ariko se byarangiye gute bamuteje Kagame na Museveni mu minsi ya nyuma woni mu mbuto ko Kagame na bazi ntambara yo kwinjiramo ubwo ba imperialist ya kunyamubwira ati ko umugabo twaguhaye fever tuguha rugari kwiyongeraho utamwana ngenda baguhaye jari kwiyongeraho utamwana ngenda ibintu turimo turatwona ko ni bikomeye cyane mu gihe bari muri negotiation kugira ngo reko umuntu apfe Kagame yasohoka mu izi ntambara mu buryo wenda butagayitse cyane tureko tubizi ko kuzazitinda bizamugora kuko uryo rwa n'abaturage ni ikibazo cy'igihe byafata igihe byagira guteka kuri we ntacyo bimubwiye ko abayisaburira yabapfa ntacyo bimurebaho kuko si ubwa mbere n'intambara zo mu Uganda bapfushe bishe abantu benshi reka ntabwo yabona izi ntambara za Kagame zihitana abantu ntabwo zatangiriye mu Rwanda muri Congo izi ntambara za Paul Kagame zitangira muri Uganda kwa Museveni yafataga mu butegetsi zaruhere hari abamaze abantu hapfuye abantu mu miliyoni de miliyo bamaze abaturage ku buryo ni no kuza mu Rwanda bagenda bakubura ntabwo byari ikibazo ku muri Congo bera bakora barabizi byari byo no kugira ngo bamareho andi moko hariya byo turabizi bongeye nazagishije kongera kwica abandi bantu ibyo byose timo turabona uburyo arimo bagenda baturanya bamwe mu bahutu n'abatwa n'udusore bakabica icyo bishatse kuvuga timo turakibona ako kitwaza abatutsi bwo muri Congo mu bantu batuye kivuzombi muri miliyoni 15 1500 birimo bishyizemo n'abanyamurenge kandi abari inyuma y'izi ntambara za Kagame abanyamurenge ni bake cyane benshi babivuyemo uretse ibimasa Kagame yafatiyeho yafashe bugwate kukumva aba bagogoye no kubarenganya mu bamurengera ubusa nabona bo kuvugirwa abagogoye babajyanye mu nkambi hera za Kiziba ndetse na Gicumbi abana babo Kagame abasuruma buri munsi bajyana mu bajepe nibagaruka no gukoresha muri Congo ababeshya ngo baragurishije ariko ikintu gitangaje n'ibi byose kubera kubatinza mu nkambi hari za Kiziba na Gicumbi n'Igicumbi bamwe mu batutsi zino munzi z'abanyamasisi bagiye bagurisha imitungo yabo ku bahutu bahariye n'andi moko hatuye iyo basubiyemo mwizi ntambara bagenda bica igiti n'amabuye kubera ko bavuga bati nta kundi tuzisubiza ibyacu tutabisha kuko baduhaye amafaranga amasezerano arahari gendazi benshi bagujije amafamu yabo na bakabarebe na bamurokore na bamubaraka bariya bose tekereza uri mwavuga ngo uruhanga abo batutsi urabashyize mu nkambura bafunze nko kubafunga bafashe bugwate warangiza ukagurira amafamu yabo n'imirima yabo no ikibazo mwiri byose benshi muri bo kugira ngo bigishe abana bagire gute bagiye basura muri Congo bakagurisha imirima yabo bakagurisha amazu yabo bakagurisha byumvikana nk'abo muri za masasa benshi babigurishije abahutu bari baturanye iyo basubiye rero basura bajya kwicara abahutu kubera ko nta kundi bazasubirana ibyabo zikwiye ko izi conflict zirimo n'ikibazo ekonomike aho ugutindwa mu nkambi zo mu Rwanda uko ubukene bwagiye bubafata bagiye basubirayo bo bakajya kurwana noneho niyo mpamvu n'abagenda bica baturanye batekereza ko nta wundi buryo bagomba kubamara kugira ngo basubirane ya mitungo yabo izi ntambara zo zagiye ziba mwagiye muzikurikirana nuko bagiye babikora ahangana wa n'ikibazo gikomeye cyane n'abazarendo baje kuvukira nuko bamwe muri izo mpunzi ziri za Kiziba zahe bagurishije imitungo yabo mu gihe kibi baba barimo mu Rwanda
none kigaho kubabwira ko nibamara gufata ubutegetsi ari bose bahari bose bazaba babishye bazagira gute bagasubira no ya misozi yabo ko ni wazaba yobora muri buka FPR ifata ubutegetsi ikintu byagenze amasambu yose bari baragiye barikatira abo bica barabica bagira gute ntandwe banarebwa nibwo numucika cumu imanza murazizi zaba nabacika cumu bagiye bishwa kugira ngo bafande batware amazu yabo hariya mu mujyi wa Kigali murabizi zo manza azo twagiyemo ibiro ndiko imeze no muri Kongo harimo bamwe tavuga ko harimo bade abafashwe bugwate ariko bamwe mu mpunzi za Kiziba na Gicumbi ariya bagurishije imitungo yabo ku bahutu bo muri Kongo iyo basubiye basura bajya kubarimarima bose bamara muri ya native yo kuvuga ngo nta kuntu tuzasubirana imitungo yacu ibi bintu nabyo ni ikibazo niho ruzingiye kandi turabibona cyane none ikibazo muri byose nuko amwe mu mafamu yagiye agurwa na bari abategetsi ba general ba Kigali barangiza intambara kayigira ya moko ahubwo niho navuje kwivuga ngo Paul Kagame na RDF na FPR icyo bakura mu kwangisha abatutsi bo muri Kongo kuko abatutsi ba Kongo muri Kongo barahari aho bende saba general Kinshasa ubedi ntabwo yari mwarimu yigisha hari ya za gakoma ugesera si umunyamasisi se hari ibanga ririmo se numwe se nibabiri nibatatu niba ni batanu abamakenga se bashikiwe ntabwo bari mu butegetsi mu Rwanda aho batuye hariya mu majyaruguru se ntitubazi se turabaza iyo byose byo turakuvuga ngo izi ntambara bashaka kuzinjiramo wumva ko bagomba kuzamara abandi ari nayo mpamvu wa imperialist bo ntacyo babwiye abapfa ntacyo babwiye 12 zarapfuye ntacyo bavuga ntacyo bavuga ariko izi ntambara niyo narrative yayo ngwira bimwe dukunda kuvuga ibintu uko biri dukurikije ukuntu bayidizayininze abongereza n'abafaransa yari intambara izaba ariko y'abanirutike n'ababantu ari naho bibera bibi cyane kuko ni intambara imanuka ikava muri za Egypte iri za Sudan za Egypte hariya ikaza ikamanuka ikafata za Ethiopia aho abatigre nabo bari babizanyemo mu bwo Ethiopia bihagazeho intambara ariko nabo baruzinze byinshi iyo ntambara ya Amerika bayagira za Somalia ikaba yafata igice kimwe cy'aba Kenya ndetse n'icya Tanzania iyo abantu bita Masai Kagame yashatse kubaganiriza nabo muri Tanzania ariko birukanwe abanyarwanda bose iki ni proje y'aba ba Museveni bahawe imbere na Kagame nabo yinjiramo kuko umwumvije nk'umuhungu wa Museveni avuga ko gahunda batangiza intambara kwa rukubaka ampire himatutse hariya muri Kongo ariko ntago ari yabo turabizi ni aba imperialiste kuva muri za 60 ntago bigeze bashaka ko Kongo yigenga bashaka kwicamo ibice bitanu kugira ngo izi super power ibihugu bikomeye ku isi kwari bitanu buri kimwe kigenda gifatamo igihugu cyacyo aho bazacukura bitewe na za minere cyangwa n'ubutunzi bo bari bakeneye muri ibyo bice ibyo nibyo byakomeje impamvu ubona Kongo idagira gute idahumeka itagira gute bano bampatse ibihugu ntabwo bifuza Kongo itunganye niyo mpamvu n'umuntu bitafatiye atunguranye bakaba bamushyiraho amabeza angana gute abakomeye kugenda ibyo byo tuba tubabwira izi ntambara muri ntagereza Kagame Kagame ni umukozi ariko abazigwamo ni abana b'abanyarwanda abazabigendesherezamo n'abo batutsi ashyirisha mu kibazo ibi byose ni plane y'abanyamerika n'abongereza aho mu buryo kugira ngo batware ibya rubanda bo bavuze bati banyamwinshi bo batwivumburaho ikadufate banyamuke iyo tubahaye ubutegetsi bo batudipendingiraho none uvuga ngo nyakamwe nta choice bafite uretse kumvira maitre wiwe master wiwe ayo mpamvu ubona ahantu hose abanyamerika baherezaga banyamuke ako kamanda kwiranda konte ko banyamuke bakora genocide kuko kugira ngo bagumane ubutegetsi banyamuke bibasaba gukora ubwicanyi ibyo byose twagombye kugenda tubira ahantu hose ntagari mu Rwanda ntagari bundi gusa ni hose aho abanyamerika bagiye bashyigikira abantu niyo tugenda tureba aho mujya muri Kongo nko muri Ukraine abaturage bose bahereje imbunda ariko muri Kongo bahereza abaturage bazarenda imbunda ngo force negative kubera ko izo za bazarenda zituma umukozi wa Paul Kagame na RDF badashobora kujya kumari neza nk'uko wabishakaga ibyo abafa ntacyo bibabwiye agatonga kwa dukomeye kugira turebe ibintu bigenda umuntu bita faci nyuma ya diplomasi ikomeye cyane yanatsindiyemo ndetse tugenda tubona ko Kagame afite ikibazo mukaba mwabonye abafaransa bavuga bati twiyamye ingabo za RDF buryo bavuze mu 23 ni RDF ibi bintu aricyo bishatse kuvuga n'abafaransa byabarenze ariko ibi byose turabizi ko ari hipokrizi y'abari abantu aho baba bafite inkota y'ubugi bubiri ibi byo tugatuma tubireba rero uko bintu bimeze
ariko mu bitafacha kandi kugenda bireba cyane cyane ko twibaza batariko se ko ngo ko fatiye aguze amadege menshi akomeye bibunda bikomeye kwavuze ko ashobora kurasa Kigali ndetse kagama kirwa kajya kurara mu mashyamba bimeze gute ariko ibintu mugumya kwikurikira mu kareba iyo wari karebo bashatse kwiyongeraho mu byukuri ari nshobora kwibaza ko Kongo ifite za siko 57 yayigwitaho zindi ndege zavuye mu Bushinwa cyangwa zavuye mu Buhinde nayo hose y'ibito za jagwa zavuye muri Amerika ibi bintu bimeze gute kandi abantu bashobora kuzatungurwa nakomeje kubona Kigali batangiye kumanika utuntu ngo hari ubwirinzi ngo bwa za drone kubera na drone yabatera ngo nibwo bashize cyangwa ngo bushobora guhita burasa ngo za drone ngo ziri standby excuse me standby ngo shobora guhita burasa ngo iburuje ngo ibujumbura n'igitega ngo nibukavu ndetse ngo nigoma ariko ibi byose barabizi neza ko umushinzwe bwa Congo hari ibibazo bati fashe n'ibiki fashe nkeka ko yakomeza gutanga umugabo no kugumya kwerekana kuri scene internationale abakozi ba Kagame Kagame ntago ari ikibazo kuri Congo ntabwo u Rwanda kibazo kuri Congo ikibazo ni burya imbwa wisanze mu giti ntabwo iba ariyo yishyizeyo ko twese tubiziranyeho ko nta mbwa yurira igiti so iyi isanze mu giti hari uwayashyizeyo niyo mpamvu nafashe mu ntambara ziwe agomba kuba smart akarwaye intambara smart way kandi ibi byose yabigezemo cyane cyane ko ba imperialist benshi bagendaga bihishe inyuma ya Paul Kagame benshi bagiye bagaragara kugeza ubwo ubona ko abarusiya binjiye mu ntambara ndetse n'abashinwa ukaba ari ibintu tugenda tubona si intambara ishobora kuba mbi cyane kuko urebye muri hano muri WALIKALE karembe ingi na katobari ya icyumweru kigihitanye abana benshi b'abanyarwanda gitanye abanyarwanda cyane benshi cyane ku buryo mu cyumwe mu kuba barenga 500 na kandi kuko amakuru menshi mu tugenda tuvana Kigali mu miryango myinshi harimo ibiriyo bira nababaje njyewe nkomeze nihanganishe wemwe mu miryango inyandikira hari benshi batwoheza amafoto y'abana babo baba baguye ku rugamba mwihangane nyine iki kaje karemerwa iyo twagure kubabwira nyango n'akazi k'umuntu bita programme iyo ababwira ngo twemwe ngo tuzarwana nk'abiyahura nk'ibyihebe mwibuke ko nta cyomuro yoherezayo we abari Kigali ikinishiriza buzukuru iyo ababwira ngo bazarwana bareye bakabare ngo bazarwana ngo nk'abiyahura ngo akarere ngo barakajambije mwibuke ko sande umuhungu we aba yibere muri business z'amabuye ari business man atamwoherezayo abose bamubura ka muganga ntago abana babo baboherezayo bari aba general bose abana babo turimo turababona hano muri Amerika Canada n'i Burayi barangije kugenda bacaho n'abagore babo bamwe mwebwe barangiza ngo nimuje kurwanira excellence ngo zabareba neza ati icyo mutazi muri ibikoresho by'abantu b'igihugu dukomeje kureba abantu hamwe kugenda bagwa ko hariya ku rugamba ni ikibazo gikomeye cyane ni mbabare narwaye gripe hano turi muri sezo ya za gripe yagarutse ni uko mbabarira cyane rwose n'ubungubu tuba twagomeje tugerageza ariko biba byanze rwose ariyo mpamvu buri gihe mbavuga ngo mujye mutwihanganira hari igihe byanga kubera n'uburwayi babwajemo kubera turi muri sezo ya gripe kamono tuvuga tuturi WALIKALE iriya barimo kwibonamo nk'insinzi Kigali siritu sinzi Kigali babyina insinzi batakaje abana 100 hari ababyeyi barimo kurira batazanabona niyo mirambo ibintu birababaza ariko umuzorendo cy'amufuata suguye hariya nta kibazo kuko ni umupatriote ni icyo twita ni intwari abaguye amaraso ye aba yamenye kugira ngo baba za nkubaganyi za Kigali zitateze umutekano muke intambara twese turimo turabona ko programme zatsindwa dero depart twarababwiye kuri radio umwe twarababwiye dero depart twarababwiye ko umuntu programme intambara yinjiyemo atazayitsinda kuko imenyesho byose byatwekaga ko mu byukuri yahubutse kandi mu gihe faci ya 5 yatangiriye faci yatangiye amuhereza zahabu zose amuhereza kuruta zose zinjirwa mu Rwanda amuhereza ko za Rwanda yajya gukora hariya za MTN n'iki byose ariko arangije ati reka mukangemo buriya na Rwumbashi yayimpereza kandi kagakora ngiye nyine reba basutse bamwanga cucu bariya bose binjira mu ibintu reba none iyo barangiriye hari abantu yizeraga ibyo tujya tubwira ngo kubana Kagame ni ibibazo bikomeye cyane nk'abanyamasisi bose izi ntambara zose nibo bagiye bazirwana bariya barimo bose baba ofisiye n'abicanyi bafite amaraso ku ntoki zabo aho bagiye bayobora yaba muri izo ntambara zose zitandukanye za CNDP zaki ni bamwe ni abasigaye n'abo muri za RDF
majority yabo yabara aba officers bo officers yafi ya bose bafite amaraso ku ntoki kwezi namba zose bagiye baramu iyo bavuga ngo intambara 12 harabagiye kuzirwana rero nuko numvishije ko harimo no guhembwa tuzi twamunyuza abarwariye za Turukiya mwaba bimvishije barimo mu gushingura Colonel Dr. Karmera ko madamu we amaraga mutima amurenza ati surwanya ngenyine hari harwariye abasirikare benshi cyane ariko ukavuga uti wenda harabarasubiye ku rugamba ariko se ntaba Frank Mugambage cyangwa uri yaruvuye kazo zirigado bite byabo barwaye ibiki bimeze gute ibintu tuma turaho tubona ko mu byukuri mu Rwanda ari kibi kimo kiyategurwa kandi kizaza ibyo nta mvuga ngo bane bane bana kazi izi ntambara kagame no gushaka kwimurura iyo hirya kure akurikiranye zabo zo muri zabo ari kare ne kibuga cy'indege ndakeka ko banyarwa amakuru menshi ntanze Nuri zina z'imirambo yuzuye hariya muri ku munsi wa kane wa gatanu hariya karemo murabizi cyane cyane ko iriya Monisco yo ifite satellite ishobora no kubara iby'imirambo ikanombe barabizi aho bashingura uko ibintu bimeze ababyeyi barabizi uburyo barimo kujya gushingura amafoto kuko harimo n'abataza birababaje ariko niba turi no mu ntambara ntubwire abanyarwanda turi mu intambara nini aho yakora mu ntambara y'ubujura abaziranyeho n'abajenerali biwe n'abo bazungu bisambo bafatanya kugira ngo bajye kunyanyasa abakongomani njye navuze ko Congo dushobora kuyitungiramo tutagiye kwica abakongomani isufi yo kugira politiki ya bon voisinage nk'uko Uganda bona abaturage hari districts z'abakiga zigera kuri esheshatu abanyarwanda baragiye barazituru n'abakire bafite amafamu bafite amaduka bafite amakamyo bafite inka nyinshi cyane kuburyo igiye mu Kagame yashwanaga na Museveni yashaka kugira ngo akreating cyatuma yuko n'abanyarwanda bose batinya ngo harimo abazaga kumutera yari kubakoze cyane kuko abanyarwanda bari muri Uganda barenga miliyoni n'eshanu n'eshatu kandi bose baratumye biri ya Kongo twagombye kuyagukiramo tugakuramo business niba dufite amabanki ari steady amabanki ari stable babandi bukongomani bafite izo zahafu zabo za kota za kizose tubanye neza bajya baza kutugurisha kuko ntabwo bajya ikinjiza kugurisha mu metero mbibingahe bafite ku muryango hariya mu metero 13 ibintu byo twabwiraga abantu aho kugira ngo yubake politiki y'ububanyi n'amahanga dukorane nabo neza nk'uko CPGL yari yaje iriya ni isoko rikomeye kuri twebwe haba mu buhinzi haba mu bucuruzi bwo mu y'agaciro bira byose meme no kwimukira ngo guturayo ariko tutagiye kubica ariko hejuru yiwewe kandi sex nibyo yari yazanye amukura muri business yaza kuzikura neza ariko mwongera n'ibindi ariko we ngo shaka kuba nka harambo ngo buzacya abwira zunga ati ngiyewe barabasirike ndabizeye bayave ngiye kwafata kivuzumbi nzifatire ubwo bakatumbi nawe wenda bazabafasha za katanga he bose abandi bose bazajya na he nibyo mutima tubega ko biri atari buno ibintu bitoroshye cyane kandi ntambara zigiye gukomera cyane uyu munsi nta makuru ntashatse kubaha ariko mutinde kwino ntambara yerekeza WALIKALE muyitinde kuko izazana impinduka nyinshi cyane ndimo ntekereza ko no mu gisirikare cya FARDC bidatinze very soon mugiye kubona impinduka chef d'état major ashobora no guhindurwa niba atamuhinduye ko hari byinshi okay ntabwo yakoze nabi uriya Christian wewe ntabwo yakoze nabi cyane ariko buriya buri muntu atanga ibyo afite nkeka ko hageze ko haza undi muntu wo gutangiza urugamba nyirizina cyo bagomba kugenda byanze bikunze mu cyubahiro kubera yuko arwanya nayo imyaka ingahe ariko sintoje kuvuga byinshi ariko makuru ariho ko ntabwo ushobora kumbwira ko umugabo yibitseho za sikuwe 57 yibitseho za jagwa yibitseho indege zikomeye cyane n'izindi mu mishe zirimo kuva mu Buhinde yibitseho imbunda zishobora kuba z'i Kigali yibereye Kisangani ibi byose ukabona ko aribyo bitera ubwoba Kagame ashaka kugira ngo yamfonse muri WALIKALE arebe ko yakwerekeza za Kisangani noneho nibasigaye barwana ibyo byakure aprofite gusekiriza zaguma akaba yazifata na bukafu ibi byose twari ibintu byo tureba ko aribwo intambara nyirizina ingane impamvu ingane rero ikibazo kizaba kuri Paul Kagame ariyo mpamvu yimishye cyane ngo nafaci na guverinoma yabashyizemo Kagame n'akamashu bashyize akantu karyohera k'akanyobwa kuko niko azafatirwa uyu munsi urabona ko ari Lorenzo arimo aratuka Kigali ari abafaransa nabo bati ibyo mwakoze n'ibiki kwa se byo twabatumye sabe twese ko abafaransa banyuma ya Kagame ariko ibyo byose twatuga ngo imperezo yacyo iri hafi kuza kandi no ntambara igiye kuba kandi zaba mbi banyarwanda mureke ibyo gufana ntore kazaho muri ndabizi muraho muturamye mureba uburiya ngo wenda ngo abafashe WALIKALE ngo bageze Kisangani ariko icyo mutazi iyi ntambara ikekrata iyi ntambara igatangira dutekereza
n'ibikoresho birimo buri munyarwanda wese azishyura kuri no facture kandi buri munyarwanda wese azishyura ariyo mpamvu uri muzungu nakuvuga ngo banyarwanda n'abanyarwanda kazi nyuma y'ibi byose Paul Kagame na FP na RDF dufitanye urubanza ba député ba sénateurs mutavuga dufitanye urubanza ba général mudakadri Yes, mo kuri fobagan. Icyo nzi cyo. Ura ni kuri icyo kwishura kizagira. Ibi ubuzima mu nyugo mabanyarwanda kugeza ubwo twirwa baruvuna. Ndatse na karere kose n'icyo gikomeye cyane kandi tuzabaza aba bose bafitemo uruhare biyemeza kuba abakozi ba imperialiste ariko ibyo byose kaba bizagira iherezo kuko intambara nyirizina iri mu nzira iza turimo turayireba. Turimo turayireba. Kandi bizamera nkuko muri bibiliya bavuga ngo ukuza kwa Yesu umuntu awuzabimenya yabaza afite amabuji zabo zazimye umukiza azaza ngo basinziriye nabo bakomeza gushyigikira no kwanima ino ntambara ako batazi ibi birimo ku gipimo kongwe maze kugeramo ntago nteka ko kigara umutamiro utwo systeme ngo twa anti drone ni kibiye sta ikanombe ni kamembe whatever ntago nteka ko bizitwa kuzaba umutamiro ako se munyarwanda wifuza ko byageraho ngaho kagame akavuga ngo twe tuzagwana nk'abiyahura mugakoma mu mashya ba general bazima bazi bazi ntambara icyari bazi za score ibintu 57 icyari bazi ibyo bintu byose bazi bamusaba bibahaye cyaba hamba nako abutetse ushaka kuzavaho bwisasiye za miliyoni cyako batari gitangaza kwica ni ibintu bamenyereye cyane izambara bose bagiye zitana abantu ari impamvu ibyegeranyo byose mu rugero muri mubireba ko bibagarukaho akabaye impamvu ngo umunyarwanda kazi tumuhe bikomeye ntabwo byari nabaje cyane kubona nkanje ndi umunyarwanda nzanze kuvuga ibintu nk'ibi ngibi ku Rwanda ariko kubera ko abantu bahisemo kubifobagane bagahitamo kuba mu bantu bindeba bakabuhitamo kuba bampemuke ndamuke ariko ibi byose buri munyarwanda wese azishyura uba muri diaspora uba mu Rwanda ugira gute iyi ntambara ikaramu kibaye muziko nta munyarwanda tuzabigendesherezamo iri byose nyamara ba general ushatse mwa kadri ugakira ubwenge ku gihe ukagarurira igihugu mu nzira sino ibizaba bamwe muri mwe muzabibazwa murakoze rumwe kumwe nanjye François Mutuyemungu ku bwa radio y'ubumwe dukomeza dukurikirana uko ibintu bikomeze muri jeho politike ariko ibi byose turimo turabireba harimo harabura imbarutso murakoze turakunda cyane mujye mwibuka gukora subscribe ndetse like and share kandi mujye mwibuka no gukora comment kugira ngo tumenye ibitekerezo byanyu mukomere rero mwese muri ku rugamba rwo kwamagana ikibi kigiye kuza tukireba kandi aho buri munyarwanda wese azishyura ari impamvu buri munsi nzahora mvuga ngo nyuma y'ibi byose Paul Kagame na FPR dufitanye urubanza murakoze cyane Tuchene ya mahoro